akaba ari umukobwa wavukiye mu karere ka Kirehe Rusizuba. Eh, kumbure epfiriya. Iyo pfa kweri. Iyo pfa pana no. Kuri. Kuri koko. Akaba ari umukinnyi wa filime muri iki gihe. Ananabikunda. Mwe si gihe gwivuze ko mu kindi gihe ushaka kuzaba warabihinduye. Oya, ahubwo mu gihe cyashize nako nariwe. Eh. Anaye igihe kizaza kakumana. Kariyo gahunda na. Urakomeje. Ndakomeje urugendo natangiye nta gucika intege. By the way, felicitations. Nabonye hari ibihembo watsindiye by'umukinnyikazi wa filime mwiza muri Deba. Award? Wow. Urabikesha iki? Namatora niki? Ndabikesha Imana no gukora cyane. Okay, reka dusubire inyuma ho gato. Nyambo, abenshi ndetse natukuzeho muri filime, ariko dushobora kuba ariho twakubonye uhitinga, wenda hari nk'ahandi hantu wagiye wakitinga. Watangiye filime gute, mu buhe buryo? Natangiye lockdown ibura yatumye twitekerezaho cyane, mva yaradukubise koko, ituma ubwenge aho bwari bugiye bugaruka, bwari bwibitse bwaragarutse bwarigaruye. So nibwo rero nicaye ko twese nta kize twe dufite yuko izarangira vuba. So nibwo nicaye kwa kondo wicaye amafaranga kuri yarashize. Uri ku banyine nawe urabyumva mu buzima bwa mana mfasha. Ngo nicaye ngo kase iramutse itarangiye twabaho gute. Nibwo natekereje ikintu umuntu yakora muri lockdown kandi kikinjiza kandi bitamugoye, bitamusabye n'igishoro, ko nta gishoro nari mfite. Nsanga nta kindi kintu nagana usibye YouTube, ko YouTube gufungura cyane n'ubuntu muri lockdown. Yabize akenshi mwabaga muri benshi, mwabasha kwakitinga muri benshi. Icyo gihe nari mfite telefone, natangiye nkoresha telefone yanjye. So nkoresha telefone nkabyeditinga nkabishyira kuri iyo cana, mbona birarya koko. Nibwo byari muri lockdown. Nari ndi kumwe na sister wanjye, ndi kumwe n'umushyi wanjye na gasozi kanjye gatoya. So rero ko twanganaga aho ngaho twakitingaga utuntu dutoya bitari nk'abantu bagitangira, ariko byarakunze kuko muri lockdown wabikunda utabikunda warabirebaga kuko hari n'igihe wabaga wuzuye n'icyo ukora bikarangira ubikoze, ugakunyina ukareba utuntu twose. Niyo nge nakoraga utuntu dutoya kandi dusekeje twinshi. So rero abantu baradukunda kuko lockdown yarangiye yarabaye monetize. Lockdown ubwo turavuga mwaka wa 2021 iri kurangira. Nibwo nabitangiye. So nyuma rero irangiye, abantu babirebaga ku ngufu basubiye mu mirimo yabo, biranga koko bisubira hasi. Ariko nza kugira n'undi na Asia Umutoni inshuti yanjye arambwira ati nyine n'ubundi ni uku rugendo rugitangira birahuruhanya, ariko nyuma bikazakunda. Ahita atambwira ati twajya muri filime yanjye, tukajya dufashanya bigakunda, njya muri filime yiwe na yacu na yanjye, nkanshyira ama content bikanga buriya kugira ngo umuntu azajye kukumenya. Mana yanjye sha, uba warakoze content nk'igihumbi. Narashya bigenza gute kugira ngo bakumenye? Washyiraga mu magurupe? Nari mfite ama groupe nakreatinze, narafasha abantu bose mfite muri telefone. Nitaye ngo nyine kubikunda cyangwa utabikunda, nkabikoherereza. Bamwe bakananuka uranuka, ariko wabirebye ntaribi. Ibintu byacu bisaba kudacika intege, nk'umuntu ujya umbwira nkajya kumva ngo ushaka ngo ngende nakinkinga muri filime imwe ngebyiri ngo mbona ngo nansaba biri gutanga, ntabwo ndi kumenyekana. Are you sure? Uzi kugira ngo umenye buriya filime nakoze? Nose Nyambo, wakinnye filime kugira ngo umenyekane cyangwa wakinnye filime kugira ngo n'ubundi ukundwe, kariyeri yawe yagure? Njye nakoze filime kuko ko nabikundaga. Ikindi mbikora kubera ko njye nari mfite intego n'ubundi yo kubigira akazi, nabishyiramo umutima wanjye wose, ko buriya akenshi ikintu umuntu akunda n'umutima we wose, iyo agikoze 80% kirakunda. Kimugira umusaruro mu buryo bw'amafaranga, kimugira umusaruro mu buryo bwo kuba yumva afite amahoro kuko ari mu bintu akunda. Singereye mpamvu nabikoze kuko nabikundaga. Ubwo lockdown cyangwa se 2021 irangira ije, nibwo byatangiye kwanga byarangiye. Asia yagufashije iki? Wakinnye muri filime ye? Yashyize muri filime yiwe, yaranampembaga.
yanshyize muri filime yiwe urumva ni filime yarizwi nawe arazwi nyuma bamaze kubona acting abandi mafilime nibwo Kiramani yamamagaye ndajyanjya gukina muri Kiramani zacu biramamagaye Search TV ni nziza cyane imana amafaranga noneho menshi ndavuga ati akazi naka n'ubundi wahembwaga buri kwezi cyangwa wahembwaga twagendaga tukajya nk'ahantu tukavuga ngo tugiye gufata iyi season tukine nk'iminsi ine cyangwa iyo minsi bakaba ariyo guhembera ugasanga tuvuge wenda bagoye nk'amafaranga nk'ibihumbi nka 200 mu minsi ine nk'ibihumbi 200 wabikoreraga mu kwezi tuvuga ati akazi naka ariko n'ubundi stile birongera bikagorana kuko ntago niba ukinnye season imwe uzategeza kuri ya season wakinnye bazaya prodinga kujya kugira igihe kirangirira kuzongera gukina urugendo rurerure ariko ubu ariko kumenya uri kumwe na dogiteri nsabi bakakumenya uri kumwe na kiraman ariko nanone tukabona ari genre cyangwa se uburyo bwa comedy none se ko tubona witonda ubundi ibintu bya comedy ibintu bya comedy ntibijya bigucanga n'ubundi nubwo nyine n'abantu b'abakomediye ariko njye wenyine ntago mba ndi muri nyine ntago mba ndi gukina comedy akenshi mba ndi kubabwira n'ubundi ibintu bituje mbagira inama nkakinana nabo ariko sine nyiri wa muntu utuje yego hanyuma se sinema uyinjiramo wumvaga hari byose hari abakinaga bashya barakinaga babahavu ba saruge na pasi benshi bari bahari banakina ndaba esperansi wumvaga uzagera ukamenyekana wumvaga uzagera ukumva iryo zina ryawe tuzi izina nyambo nk'uko imitwa ryibagiwe buri kintu cyose uzakora ujye ushyiramo kwizera njye nari mfite kwizera ko bigomba gukunda kandi numva ko ngomba no gukora n'ibyanjye bigakunda kugeza kano kanya njye nabigiyemo atavuga ngo ngiye gukorera ngiye gukina muri filime ya Asia ngiye gukina muri filime ya Clapton umuturanyi ngiye gukina muri filime ya Kiramani ngo birangirire aho ngaho kuko urumva njye nabigiyemo mfite intego y'uko bigomba no kuntunga ndabikunda ariko bigomba no kureba ibyo bintu binkunda uburyo bigomba kongera umusaruro ntazasaba mama ngungurira ipantaro ngurira umupira ibyo bintu nyine bikagira inyungu n'ababyeyi bakabibona cyane ko bumvaga ko bidashoboka ko byavamo inyungu njyewe numvaga ngomba kubemeza ko bivamo inyungu ko bigomba byanze bikunze so njyewe rero nyitangira kumva amafaranga Clapton aguhemba ntago ari makeya ariko nanabwo ari menshi cyane ku buryo azagukorera byo bintu byose wifuza ariko njye navuze ati ni gute nafata izina Clapton amereza nkafata izina si amereza nkafata izina Kiramana amereza njyewe nkari byaza umusaruro mu cano yanjye so urumva nari maze gufungura cano nafashe ya mazina bamaye hari umusaruro umwe se biri gutanga ibyo byose hari umwana ugukurikira akavuga ati yo se mana ko mbona nyambo akora aracyari muto ariko ku mufuka bihagaze bite nkurikije aho twavuye na mbere aho byari biri navuga ngo turi mu mashimwe kuko umusaruro uvamo hari abana yishyurira ishuri nanjye aranunze nishyura ba kameramani nishyura ba kinyi dukina na saha ukundi n'umukiri uri bosi kazi uko biri aho biri buriya bagira ngo dushime imana ni ukuri ko imana nkurikije ukuntu nyine byagoranye bwa mbere naho biri kano kanjye kumva mu nkuye n'abantu umwe babiri batatu bose ngiye bakambwira ngo filime ya de message turayikunda ica kuri misi nyamba ndavuga mana ahabwa icyubahiro uziko njye nageze kuri revo yuko nifuzaga ko abantu bari guhamagara nyambo bamwumvishe ari ikiganiro uziko njye nageze aho nifuza ko nabona views 1000 njya mvuga mbane wambaye basikama 1000 cya views ariko ubu ngubu nyigira nko mu minota cyangwa iminota 5 ugasanga nko mu isaha imwe mfite nk'ibihumbi nka 14 urumva nta kimana itakoze pe none ibingibi duha icyizere cy'uko tuzanagera kure cyane hanyuma nyambo kuba icyamamare rimwe na rimwe hari ibintu biduha bibangama ku buzima bwa buri munsi ikintu kijya kikubangamira iyo uri mu bantu ntabwo wakwisanzura kuri ikintu ushaka nk'ubu ushaka nko kumva ndi umwana nkumva ndashonje bya dare nkabona nk'umwana yifite nk'ibirira cyangwa ibijumba
cyangwa igisheke nyo mumva nakirira ahubwo bakabona baso ndo nimashina uburyo ari bunde nkumva nyine birasaba kwihagara kandi ndashonje kishijumana nakinyene kigira icyo kinwa nide birahana indobo bayifungura kandi nayifungura nge yego none usukunda kira kigori bagiye kore mundo kishuye kiryoshye koko ndihumura koko numva twabura ngo mwe wamba bari ukaba ikigore ku mbugase none abantu nge ndibaza bumva twe tutarana tudashonza haje bareka tukirira na yindi kesi nyije kuba ngo uburi mu bantu uyicuze n'impamvu wanahakandagiye ego hari he nundi ni nk'ibyo nari nigendeye twitwagiye Musanze noneho tujya muri twitwagiye kurira iriya misozi ya Karisimbi na Mwabura muri hiking tugiye guhiking nge rero wa bene cyarananiye sinkubeshye naragiye nge sinkuheje nko mu mirima mirima ndabaga ati bisi byanjye igihe hakiranga kiranga nivirayo ndamanuka nari nashonje ubwo ndagenda njye ahantu mu gasante njya gushaka ibintu bita imbada zo mu muntu zimwe zigura desa kera nisonze nari ikintu nitayo na nubwo nibukaga ko nyine ngo ndi umusitari karikari ndira njya kumva numva abantu batanye uyesuye ngo ni umusitari ku mpande yanjye ngo ku muhanda ndi kurira ku muhanda imbada wibereye ku muhanda uri wenyine nindi kumwe n'abandi bantu ariko bo batari abasitari mbona bafite apeti nanjye nkirira nkumva ndi kumwe nyine nta kibazo nyine numva nashongere mbona nyine birambanga mwenda vugasundura naziraga iki nako urumva nyine ni nk'ibyo byose ariko abantu bagomba kumva ko natwe turi abantu uko wasonze ukarya ikijumba ku muhanda nanjye nakirya ko nenda umuntu yego hanyuma se sinema watubwiye ko umaze kuba boss kazi ntago yase kandi nawe aho wishyura ufite abantu wishyura aho ufite abantu ufasha ukaba taking in care aba ari ibintu bikomeye cyane kuko hajya ufite imyaka ingahe ntabwo kuvuga imyaka yabyo makumya n'itatu agari myinshi nta nubwo ari mikeye nta nubwo ari mike yego tubwire noneho iyo wirebye ubona nko mu myaka nk'itanu nyamba azaba ameze ate reka mvuge ibyo nifuza kuko ibyo byose simbizi nshobora no kuvuga gutyo igihe kikazagera nka yitabye imana cyangwa se ibyo ntibikundi kuntu gusa imana ibiturinde ariko nyine ayi wishi ko of course nyamba kuba ndi umumama mfite ababebe nama mwene imyaka itanu uzaba warubatse niko njye kunkunda ba bebe bya tani nifuza ko baba bari kumwe na papa wabo ubwo urumva ni ukubyara nyine bafite nk'umubebe gahunda imyaka itanu ni ukubyara ni ukuba mfite umubebe ikindi hari ibikorwa naguye kano kanya wenda bitaraguka ariko naguye mfite nk'ahantu naha hanjye mu bwatsi bwanjye ikindi sinema nifuza ko nayigeza ku rwego rutari none ahangaha abantu benshi baracyayitinya abana b'abakobwa baracyumva ko nibajya kujya kuyijyamo bari busabe ruswa y'igitsina baracyumva ko bigoranye cyane kandi biba bigorana gutera intambwe iyo babashije gutera intambwe ibindi birona ese koko barayibasaba ntabaye gusa basohoka ngise niro ari kuyinsa basiyase kariwe natangiriyeho ariko ngewe unanaye ntabwo urahura ngo ati bitewe na offers zihari okay hari umuntu ngeze kumwe nigeze kubwira se wazangize muri filime runaka ko mbona ari nziza ngo nyine ngo uzansure mu rugo tubitekerezeho filime se kujya ku nyine ni ikintu abona ko of course nari narazigiyemo ni ibintu yari kubona ko mfite iyo mpano cyangwa se nayifite akamwana byakunda cyangwa se ntabwo byakunda ikindi kintu mbwire n'abana b'abakobwa ushobora kuyimuhereza ariko nagushyiramo akabona kwa kinga kwa biri hasi azagukuramo kuko akeneye abantu bamuzamurira umusaruro nagushyire muri filime kubera ko abona ko uzamuzanira inyungu ikindi ufite iyo mpano ntagushyiremo kubera ko mwaryamanye ejo uzabona n'undi mukobwa ikibazo kirahari ego kirahari cyane ntabwo mbizi ariko arabimbwira hari nk'abakobwa bambwiye ati se nyambo wazanshyize muri filime ko runaka nimubwiye akambwira ngo tuzabanze tugire gutya nzabanze njye kumusura nyine ugasanga abantu benshi kandi amakuru arasakara nibabwira runaka undi arabibwira runaka undi arabibwira runaka sinema rero ni impano ntabwo ari ukuryamana n'umuntu
Okay. Turi gusoza nuwihe butumwa wabwira abakunzi bawe? Cyambere ndabashimira cyane kuko iriya wadi natwaye akenshi nkesha abakunzi ngenge nkunda kubita abafana abakunzi banjye cyabafatanye ibikorwa banjye kuko byose mbigeraho kubera abo ndabashimira cyane iriya wadi ndayibatuye nuko bitakunda nyine buri wese nagenda mu waho gatoya gato ko nabwo yabakwira ikindi ndabakunda cyane tukomeze dushyire hamwe nidushyire hamwe tuzagera kuri byinshi ndabakunda cyane Nyambo wakoze kutebe ikiganiro cyacu Mwakoze namwe kunumira Mwiza, twe tuzasubira ku munsi w'ejo guhera ku isaha ya saa munani. Uko bimeze.